zinamchimanya ningisa ku rugar betting kanda bwachi intanze kucereba izo mpira gwa asino na united go mpira gwa kankora kubimunonga munonga ndibwo rwindo andika pictures tete no andika pictures mpira gwa rugu kire gwa no kwita ukanye kana nshubira ndo kujya ku rugar betting mano mano nani mtagwa mani ugantera nkanguhire ma nkanguhire asino sivi eturundurura ki Manchester United. Manchester United.